navutse nk'abandi bose nari mfite iwacu dore ko nitwa umutesi ariko natangiye mbabwira ngo ibintu byose munsi y'ijuru birahinduka keretse umugambi Imana igufitewo niwo wonyine utajya uhinduka namenye ubwenge nsanga iwacu bari mu gihugu cy'i Bugande ahitwa Masaka Sanga data afite isambu umusozi wose sanga data tunze inka zigera nko muri 50 zari zihagije kumukamirwa abana be mvuka mu bana batandatu abahungu babiri n'abakobwa bane umuhungu umwe aza gupfa ari mutoya dusigara twese hamwe turi batanu ariko muri abo bana bose nari bucura utekereze n'ubudabagizi bwa babucura ye namenye kurya ndi mukuru mu myaka umunana aho ngaho nari mfite inka yitwa ingarika yankamirwaga zaratahaga nkafata icyansi cyanjye nkicara munsi bagakama nkanywa hegura ibondo nkagenda ibyo byose bijya bihinduka bijya guhinduka iwacu byahereye kuri mama mama yapfuye ntaruzuza imyaka 10 yapfuye ndi muto ngira ngo nari nko muri 6 aho ngaho Mama rafa njya nibuka akantu sinshobora kukibagirwa mu buzima mama yarapfuye baraboroga abantu baraboroga abantu baramworosa ariko nkumva ibyo sinzi ibyo barimo mama ntiyapfa kandi nkumva mama aho ndi bumuhamagarira aranyitaba ariko akajagari k'abantu benshi buzuye aho nyogokuru yarahari wamubyaraga bamaze gushingura ko kantu niko ntazibagirwa mbona ko bajyanye yo mama baramushingura ariko ibitekerezo byanjye n'ubwenge bwanjye bwimbira ngo mama sinamuhamagara ngo ye kunyitaho ndangije basabe kubuye ndagenda nicara ku gituro maze si ugusaza imigeri ndarira ndahamagara mama kuki utanyitaba bakuru banjye baranyinginga ndakotsora ndabananira Papa niwe waje arahicara hamara umwanya arimo kunyinginga no kunyumvisha ko mama atazagaruka. Aza kuhankura ariko ahankura hafatiye imyanzuro. Aravuga ngo hejuru yakagahinda k'uyu mwana. Nari mfite imigambi yuko ninshira urupfu nzashaka undi mukecuru akanshajisha ngo ariko hejuru yagahinda ke ntabwo nzamushakira undi mugore nzahagarara mu cyuho cyanjye n'icyanyina. Papa bigenza cyo koko. Ariko inka zari zifite zajyaga zikamwa bagakuraho amatatunywa asigaye musaza wacu akayagemura cyangwa umwe muri bakuru banjye bari basigaye mu rugo batarashaka babiri bayagurisha amata ntibamuhe na ifaranga na rimwe bakayakubita umufuka arangije aravuga ati ndahangana n'aba bana mbasaba amafaranga y'amata abadukikije ntabwo bari bwumve ko ariyo dupfa barumva ko ntangiye kubahangayikisha hejuru y'agahinda kanyu n'ukibakurwamo arabihorera maze kugira imyaka 10 rero aho niho nagiriye ikiganiro na data aranyicaza arambwira ngo hari abana mungana bajya kugemura amata y'inkazi wabo tangira ujyane nabo nzaguha inshyushyu sinzaguha amazi hatazagira uyakwirukanana ariko ujye ujyana nabo ugemura amata y'inkazanjye nuko natangiye kujya kugemura amata y'inkaza data akankamira nkajyana n'abandi bana nkagurisha nkamuzanira amafaranga ye nta natana avuyeho ariko iby'abana murabizi twahindura tugakora urugomo mu muhanda arangije amfatira imyanzuro arambwira ngo nago nzongera kugutegerereresha bagukoresha urugomo kuko kugeza ubu ugomba kuba ufite abakiriya bakugurira amata kuko amata yanjye n'inshyushyu nta mazi ngushyiriramo nzajya nkuzindura ngo ukamire nguha amata ugende ugurishe uhindure unyurane n'abajyayo bagende wo uhindura Saa 10 yabaga byutse akinikiza gakama. Yarangiza agashyira amata mu kajerekani. Saa 11 muri kakabwibwi hatari habona neza. Jyewe inzira nabaga nyihaye amaguru nkagenda. Twacaga ahantu bitaga gakinga, ahantu higihita. Hakaba igihandagaza kikaramba, ariko tugaca mu tundi tuyira duca hagati y'ibihuru tukaza kongera guhurira na wa muhanda imbere. Ako kayira niko naciyemo n'umupfumu nawe yazindukanye umuntu baroze kugira ngo amushyire mu mahuriro y'inzira amukureho ibyo bamuroze uhaca mbere abijyana hari haramutse igihu rero icyo gitondo iyo igihu kibuditse neza ntabwo umuntu abone yajya ntabwo abona havuye abona hageze mwese siko mubizi
uwo mupfumu nawe arazinduka nanjye ndazinduka nca muri ka kayira sinari nzi ibyo ndi buhuriremo nabyo nisanze namuguye hejuru ari nk'uko uriya mubyeyi hariya yicaye nanjye ngeze nkaha nabuzuye ndababona barambona umuntu yavuraga byari bigoye kumenya ko uwo muntu afite umwuka w'abazima ahume ku mwuka w'abazima yari amagufwa afunitswe n'uruhu gusa amagufwa ye yari yanamye uhereye kuri iri gufwa ryo mu rwano ukamanura imbavu zose yari yamwambitse ubusa buri nk'uko yavutse ariko inda ye yarabyimbye igera nkaha ibonerana nk'ishashi isobekeranye imitsi minini n'imitoya inshuti yanjye ntukabona ufite ibicece ngo utekereze ko ibyo bicece byashize wabone ikibanza cy'igicece ni imitsi minini n'imitoya bisobekeranye aha he aya magufwa yari yaravuyeyo aha hose haranyunyutse byagera mu mavi akabyimba amaguru akanyunyuka utuguru turahindukira turarebana turasobekeranya tugaruka tureba kuri yanda yaramwicaje ku gasindu birashoboka ko hano hari abataza gasindu reka tukita kagina gato yari kababaye ibugande babukoragamo n'amashyiga niko yaramwicajeho imbere yahashashe impuzu mu kigande barwitura ubugo hateretse agacuma k'inzoga akandi bagapfumaguye batambikamo igitiritiri harambitse inkoko y'ibara rimwe itukura ku gihuru hepfo haziritse ihene ku kindi haruguru haziritse intama ntabwo umutima wanjye wihutiye kumbwira ko ari umupfumu oya nta nubwo ibyo nabyibwiye umutima wambwiye ko ari umushezi ibugande habayo abo bita abashezi abashezi nabo jya gutaburura umuntu bahambye wapfuye bakamutaburuza imiti akagenda yigenza wahura nawe avuye gutaburura uri muzima akakujyana na n'uwo yataburuye mwese akabaryo umutima urambwira ngo uriya ni umushezi ariko mbishingiye kuki kuri rwa rubugo ya mpuzu kuko babihambagamo nicyo kimenyetso cyanyerekaga ko ashobora kuba ari umushezi umutima urambwira ngo arakuriye birarangiye ndahagarara mpinda umushyitsi niwe muntu wa mbere napfukamiye twari dufite data utoroshye yari yaradutoje aratubwira ngo muri abanyarwanda hashira imyaka ijana uzasigara za rutaha ntabwo muri abagande nzigere mbone hari upfukama hasi ngo arasuhuza umugande mujye mubasuhuza muhagaze uzaba barazaza ndegere twabasuhuzaga duhagaze ukamubwira ngo wasuze watya nosebo akagukurikiza ibitutsi ati tombu uzanga uyimiridori mutigwa simu harangiza ukigendera ariko kuko ufite ukurengera ariko uwo munsi naramanutse hafi no gukambakamba ndamubwira ngo wasuzote yanusebo bisobanura ngo waramutse databuja ntacyo yanshubije yatangiye gutongera kura muri wa wundi yohereza muri gi kuko ntibyari ngombwa ko abisigaho kuko wabikuriramo yaramaze kumubona abinyoherezamo nekereza ko yambabariye nca haruguru y'igihuru cyariho intama ngenda mureba ko nibura ari buhaguruka nyereke ko aje kumfata mbona ntacyo anyeretse ariko we arimo aratongera iminwa yiranyeganyega nahe arimo arankuriramo naragiye ngera muri wa muhanda ariko sinageze aho njya kugurisha amata nafashwe mpereye mu mavi ingasire z'amavi zitangira kubyina nzireba uko zabyinaga niko naribwaga uburibwe ntarumvaho uko naribwaga ni nako nabyimbaga mbibona nashoje nguye mu muhanda bagenzi banjye aho baziye bankubise amaso basanga amavi yabyimbye amarira ni yose hari indwara bita hari ibirozi bateganaga ibugande bakabyita etalo oba ubusuko ibyo bintu wabirenga ugapfa ubyimbye iyo batakuvuzaga abana batubwo nibyo yarenze babona umugabo wari ufite igare wavaga ahantu kinoni twagemuraga ataha ku musozi warebanaga n'iwacu baramwinginga baramubwira bati uyu mwana n'uwo kwa wa muraro witwa Rwabugabo ntabwo tuzi ibyo yarenze dufashe umujyane ariko amata ye turayajyana tuyagurisha amafaranga turi buyagitsane iwabo umugabo arameka aranjyana angejeje mu rugo bankubise amaso bataya n'amabare yarwaye amabare afata ahantu h'ingingo umuntu akabyimba agahekenywa akanahinamirana bayavuza imiti yitwa karyabaryaba ubu muri mwebwe hari utazi karyabaryaba
karya barya byameraga ku gasozi bikamera nka bya bitunguru barya mama salade by'umweru bakabishaka rero bakabisekurana n'umugini utukura pani migini yariyo yose hama barangiza bagafata icyo cyondo kivanze na karya barya bagafata urwembe rushya bakagutemagura hahandi batekereza ko wafashwe n'amabari bagatsirimama ibyo bintu biraryana bihagije bindira ubusa nashoje meze nka wa mugore nashoje meze nkawe indira byimbi gera nkahira bonera nisobekerana imitsi minini n'imitoya urutse rw'umugongo ntugatekereze ko rumeze nk'inkoni ni nk'ingingo z'igishekere ugenda ruhana imyanya amagufwa yanjye wayabara guhereye mu rwano ukamanura yo yose gato ahose haranyunyuka amavara byimba amaguru aranyunyuka arazamuka arafatana reba kunda mbese mba nk'agapfunyika ibyari munda yanjye byavugaga nk'ibibwana byimbwa na burunyegera yakumva ko hari ikibwana kimvugiramo ibiri mu ntugu mu nkokora mu rukenyerero bikajya bijwigira nka zanyoni bita ubucura amazi kunda kuba mu nzu kumva bijwigira bigenda mu ruhu nunyegera yakabona ko hari ikigendamo kigasoza cy'inkubisa uruhindu rwiza umwotso w'uruhindu igisebe kikahasigara ariko ikinyokeje ntibakibona binkura ku mata binkura ku byo kurya bintegeka kurya ikiro cy'inyama ikaranze cyangwa yokeje izira amazi nkayisomeza inzoga yitwa waragi ariko imbandure ya yindi baruye mbere ushyira mu itara ugacana rikaka nacecekaga amarira ari uko ndimo kurya izo nyama nzisomeza warage bacunganwa nanjye ko ngiye gusoza bagafata ikibabi cy'itabi bagasaturamo bagatekera uruhande rumwe bagafatiriza barampaga nkakurura gatatu narekuraga imyotsi gatatu bakamena ubuvunderi nkasubira nkaririmba amarira nkacuranga umuniho haba ku manywa haba ninjoro niyo yari indirimbo nta gusinzira abwira bakuru banjye cyangwa musaza wanjye ngo bajye banyegereza izo nyama iyo waragi bakajya bafata ifundo ry'inkoni bakajya babisunika buhoro buhoro ngo binyegeraho nidundaritse ariko bo batanyegereye ndahira nkubwire ngo baguhinduka ariko mu ijuru hari Imana itabasha kuguhinduka musaza biramushobera data yari wa mugabo uraguza kanaterekera ibyo mu banyarwanda bumvaga ari nk'ibisanzwe ajya kuraguza ku mupfumu mu Nyarwanda witwaga Barukinamo yari umupfumu w'abanyarwanda Barukinamo iyo wajyaga kumuraguzaho utari bumuragurize hiwe ukamuza ni wawe hawe twari dutuye ahantu y'amashyamba nta mihanda y'imodoka wamuhekaga ku igare no ku musozi ntumukureho ukamucunga mpaka umugejeje mu rugo ariko uza abapfumu buretwa bakoresha abantu Barukinamo baragenda baramuzana araza rukinamo koko ahageze arababwira ngo umwana imandwa zamutoranyije kugira ngo azerezwe kandi azegurirwa bigicumbi cy'urugo yigishwe kuragura arababwira ngo kugira ngo bigerweho murafata impfizi tuyibagira imandwa rusange mufate ihene y'isekurume tuyibagira imandwa yitwa rutindangezi muzana intama y'igitare yitwa intama y'abahetsi tuyubakira akazu tuyizirikamo nawe tumuterekemo tumucishaho imiti yitwa icyuhagiro tumumurikira imandwa yigishwe kuragura binamiranye ndarandira bafata impfizi yari ibyaye nk'inyana za mbere mu rugo bayikubita intorezo ku manywa yihangiragarama mbe hari ubukunguzi burenze ubwo bafashe ya sekurume barayibaze bafashe ya ntama y'igitare barayubakiye nanjye banteretsemo bancishijeho imiti yitwa icyuhagiro bamurikira imandwa zose za kinyarwanda banyigisha kuragura ku myaka icumi ndagura ibyo bita inzuzi ariyo masimbi ndagura ibyo bita urugimbu ni kinure cyumye bacamo igitoke kabiri bagashingamo cya kinure bagacanaho bagashyira mu kabindu karagura umwotsi ukuzamuka banyigisha kuragura inkoko y'umushwi bayibaze bakayisatura ukaragura amara yayo ukamenya niba yeze cyangwa yirabuye inamiranye nyamara ndarandira ndagura imandwa zose za kinyarwanda za rutinda ngezi za kagoro za gafaka za binego za mugasa za rukaraba nkaba za rutukuza mbuga n'ibindi ndagira ngo mbabwire ngo ntahanda amahoro ari keretse muri Kristo umwana w'intama w'Imana nta wundi mudugudu w'ubuhungiro wahungira mukaruhuka ni muri Kristo honyine igitangaje
yaje nuko barukinamo buri buke agataha yafashe ibivune by'inyama byiza arapfunyika n'ibicupa bya warage nka bitatu gicupa kimwe kijyamo nka litiro arabipfunyika neza buri buke agataha kukagoroba kakabwibwe inkuru nkaka arabwira ngo mumuterure tugende baranterura baramanuka nabangejeje mu mahuriro y'inzira arabwira ngo mumuterekaho barahantereka abatuma ikibabi cy'umuko ubundi umuko witwa umurinzi ababandwa niho babandirwa barakizana arandasaga mu gihori hori areza amaraso yanjye yuzuza cya kibabi arabwira ngo mumuterure aho barahantereka hatereka cya kibabi cyuzuye amaraso yanjye arabwira ati muterure dusubire mu rugo tugeze mu rugo abategeka kubaka akazu akazu kisa rimwe ry'ubwatsi nyuma y'inzu bagashingayo ati mutereka yagacuma k'inzoga bagaterekayo ati muzana urujyo ruriho amakara yaka ruriho umuti witwa umugombe ruriho n'impeke z'uburu mufata agatebe ka kinyarwanda mugatereka imbere yako kazi mu muterekaho banterekaho amfatisha rwa rujyo arambwira ngo ubwo buro ni buturi kuterure kari yagacuma k'inzoga usomeho uterekere uvuga ngo seka gororoka gafa kasogo kuruza hanyuma nkwibarize wowe kutekereza neza mu by'ukuri bafata ikara ryaka bakari guterekaho bakakubwira ngo ngaho kubita igitwenge seke wase kurimo gushya kirya ni ikimenyetso kivuga ngo abo bizera bazasha n'ababizera bashyane nabo mureke ducayuke mu bitekerezo byacu tumenye aho dushakira Imana yacu twe kuvangira Imana mbabazwa n'abantu baba mu nsengero ariko ugasanga ari mu rusengero ariko arajya no kumupfuma ahantu umuntu abajyanama babi turabujuje no mu nsengero we ukaba ufite ikibazo akakubwira atari ko disi wagireka kubura ubwenge kw'Imana ifashe uwifashije nge hari umuntu kandi arasenga nahara kwerekeza kumurangi uba barangi bahinduye ibirindiro di ni bakeya bagifite indembo uba benshi bafite ibyumba byitwa ibyumba akakubwira nishereka wonse ukavuga uti umuhanuzi hano iki mureke tumenye aho dushakira Imana yacu ikintu cyose kigiraho kibarizwa ninde muri mwe bashobora guhatika indege ngo azajya mu mahanga yarangiza akamanuka nyabugogo gushaka indege hanyuma se ninde muri mwe waba ashonje akeneye kurya akinjira mu iduka hamanitse amakostime n'amabubu akababwira ngo zani sahane y'ibiryo shyiraho umuceri n'akawunga ndarya n'inyama hamanitse amakostime wari wajya muri restaurant kumanurayo igitenge uri bwambare muri restaurant kuki se ubwo bwenge bufite Imana izacira abantu imanza ishingiye no ku mutima nama yabahaye yaguhaye guhitamo neza ugaspira babaje gusanga umugore w'igitangaza ufite n'imodoka ya parika hari bakamubwira bati umupfumu ahantu mu misozi ya rebero umupfumu bamurangira n'umukecuru utazi no kwimesera ingutiya wahindanye warangiza ugahina umugongo imodoka yiparitse ukinjira mu kazu karimo amenyo yisatura n'ubuhu bw'imondo n'ibiki byose ukagenda imiziro ye yose akayikumariraho yarangiza akakubwira ati mbonye nyogosenge wapfuye adashatse agwa ku gasi niwe ukubujije kubyara ngo uheke niwe ukubujije gutunga ngo utunganirwe genda umuterekera tuza atunganirwe nibura se washyize mu nyurabwenge ukibaza uti masenge wapfuye adashatse akagwa no ku gasi niwe agiye kunyubakira akampa n'urubyara akampa gutuza nkatunganirwa ese niba yari afite ubwo bubasha yapfaga ajyaye iyo yiheraho akabyikorera uriho ntariho ngo niwe ugiye kuguha kubaho ariko mwagiye mureka tukamenya ubwenge nibura Yesaya 8:19 haravuga ngo nibabwira ngo nimushake abashitsi mubashikishe mushake n'abapfumu banwigira bakongorerana ngo mbese abantu ntibari bakwiriye gushaka Imana yabo ngo akaba ariyo babaza ngo none si iby'abazima byabazwa bapfuye urajya kubaza bapfuye iby'ukubayeho iyakuremye ntihari ko ari ifite ubugingo bwawe umva utinze kubyara di uziko hari umuntu ushobora kuguha umuti bikagenda neza ayiwe hagarara mu ijambo rivuga ngo nta kizima bagenda batunganye guhana ishyaka ryo gutunganira Imana mu gihe cyategetswe Imana izabigenza neza
Zaburi ijana na makumyabiri na karindwi gatatu haravuga ngo abana ni umwanda uturuka ku Uwiteka, imbuto zinda n'ingororano Imana itanga, ngo hahirwa ufite ikirimba kibuzuye, ngo azabasha guhagarara mu marembo ye avuganiremo n'abanzi be. Imana niyo itanga urubyaro, nta mupfumu utanga urubyaro. Uracuruza n'ibigende neza, bikubwira ngo hari uwaguhagati ugashyiramo bikagenda neza. Oya, isunga umutera nkunga utajya uhomba. Isi n'ibiyuzuye n'ibye, ifeza n'izahabu n'ibyayo, ngo n'inka z'ibirarashyamba n'izayo. Wari uzi ko yahindura imbogo ishyo ry'inka ikayobora iwawe ukinikiza? Iki se? Yesu nahimbazwa. Uraho umuntu yakubitsemo ubwoba, yaragucecekesheje, waruhinda umushyitsi, umuntu yawe nzakwica, wowe ntabwo uraye, ntabirarangi. Ariko se kukwica bisabye kugutangira itangazo? Arabishoboye se? Yohana akambwira ngo izanjye ziranzi nanjye ndaziza, ubugingo bwazo buri mu gipfunsi cyanjye, nta kibasha kubuvuvunuramo. Arakubikamo ubwoba bw'iki? Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Amina, haleluya. Reka mbibutse ko ntacyo umupfumu agabanya, ahubwo arongera kugira ngo uzagwe inyuma y'abapfumu. Barukinamo yasize yongeyemo ibye, biva naho byari biri. Inshuti za data zari zimuri hafi kumurangira rwose abamugirira umumaro, ziragaruka ziramubwira ngo ubwo barukinamo ananiwe, hari umupfumu w'umurundi ahantu karisizo. Kuvaho twari dutuye kujya karisizo yari amasaha 12. Waba wihuse ukagerayo saa 9. Bameka ku igare bajyanye Sara. Karisizo twagezeyo saa 10. Umupfumu uriya we yabakoreye agashya. Yarababwiye ngo mufate kariya gaho k'ihene mu gasase hariya mu mfuruka. Ngaho ni mutereka yako kantu kanyu. Barahandundarika. Arababwira ngo hano nta murwaza njya nkenera. Mwese muceho mugende, mbaciye ihene. Nimbabwira kuzana ihene yanjye, muzaze mujyana akantu kanyu. Bose bari kubura, nta muntu n'umwe dusigaranye wiwacu. Uratekereza ubwo buzima aho ngaho? Mu bantu utazi bari batatu mu rugo, umusaza, umukecuru n'umuhungu w'umusore w'imyaka nka 17 w'umwuzukuru wabo. Bari mu ishyamba, bari nko mu gihuru mu icuraburindi, barateye ibiti birabazitira, bari nk'iyo bahansiga jyenyine kugaho k'ihene muri saro yabo. Kandi aho niho hari ikiraro, ntacyo kwiyorosa. Nta bugorobye binjira mu byumba uko ari batatu, basohokana y'ubucuma, baraza baranzengurukaho nidundaritse, maze batangira kubuzunguza ku mutwe wanjye. Umusaza arahamagara avuga ibintu bimwe bikanca mu matwi, ibyenda gusa n'ikinyarwanda, ibindi bikanyobera. Nagiye kubona mbona nsesekawe hejuru n'imbeba z'imyeru. Imbeba z'imyeru zitangira kunzungura. Bene data, Imana iguhishe isi y'umwijima irakarama, ariko ntuzigere uvuga ngo isi y'umwijima irahari. Irahari binarenze no gutekereza. Ziranzenguruka umutima uba nk'ikinya. Bacecekesheje ubucuma ndazibura. Niba zarabaga muri ubwo bucuma, nanjye nawe. Umusaza ahita atuma umwuzukuru w'ibiti by'ibihuru, babivugutiye imbere yanjye, babyuzuza ibase, aramubwira ngo nabimanuka nabitereke mu giti cy'inganzamarumbu cy'umuvumu cyari mu rutoki, ngo kandi aca amakoma asigaye ashasheyo. Baraza baricara muri saro barafungura. Nta nyama nari najyanye di, nta na waragi nari najyanye. Icyo bamariye bampaye icyayi, kandi sinanywaga icyayi. Byari bindimo byanywaga waragi bikarya inyama. N'inzara ntacyo yagutwara, Imana igufiteho umugambi. Buracya mu rukerera nka saa 11 mukabwibwi, uwo muzukuru wabo niwe wasohotse afashe ya matara y'ibirahure abari imbere. Umusaza n'umukecuru baranterura. Uwamurikaga yari imbere yacu, turamanuka mu rutoki. Kuko yamurikaga urumuri ruri imbere, amaso nayo akubise amakoma. Umutima urambwira ngo wabonye aho bagiye kukubagira, ushinyirize baraguca ijosi rimwe, nibura umubabarura wibagirwa ubuziraherezo. Bankuramo agakanzu kanjye, barangije bantereka kuri ya makoma yari ayatonzweho n'ikime. Baterura yabase y'imikonjera batangira kuyimenaho, batongereraho amagambo. Ndahira nkubwira ngo iyo Satani yakubonye arwaho, iyo Satani yakubonye urwaho kwica kwicariye, ariko iyo Imana yakubohoye, Satani aba ahuye n'akaga.
barongera baranterura bansubizamo agakanzu kanjye baranterura bansubiza kuri kaga hacu minsi umwe munsi wa kabiri ku munsi wa gatatu musaza yabyutse avuga tongana avuga ngo nahanganye na byinshi ntabwo nshobaye guhangana n'umuzimu w'umugore wandariye ku muryango haririra uburana ko bamusigiye umwana we wenyine hano ntabwo nzi kwayo makuru yari ukuri niba byari bimucanze akavuga ati reka baze bamujyane ntabwo mbizi arangije atuma umwuzukuru we ngo ajye ku nshuti za data zamurangiye uwo mupfumu ngo babwire data ngo azanjyane ngo hanyuma umuzimu wa mama umuvire ku muryango ngo azajya yohereza ibitega binsanga iwacu bimvurireyo baza bakuru ihene barayimuzanira barayimuha nta gihindutse ahubwo nawe yongeramo ibitega murugo abanjyanye bavuga ngo reka tumujyane tumuhe warage tumuhe inyama yirire yinywere yipfire ariko ndakwibutsa ko aho baguhebeye aho niho Imana ikwibukira ijambo rirambwira ngo aho intege nke z'umuntu zigarukiye imbaraga z'Imana ziheraho ngaho ntabwo Imana yacurikaga amaso ngo irebe mu isi ngo impebe nk'uko iwacu bari bampebye ahubwo yaravugaga ngo Sara ntazapfa zarama kandi azatekerereza abantu imirimo itangaje njya nkora baranjyana aciye iminsi mike inshuti ze ziragaruka zamubwiye ngo ariko noneho twakuboneye undi mugabo w'umugande yitwa Warigo afite amahembe aravugiriza amahembe yari ayafite koko ariko yari yarigometse yaranze kuvura kuko yari akeneye guhabwa ibitambo by'abantu umupfumu yanga gutanga ibitambo mu muryango we abemerera ko azajya ayaha ibitambo ariko bivuye kubarwaza baje kurwaza barampeka banjyana kwa Warigo bangejejeyo baramubwira ngo hano dukenera umurwaza kandi ikigeretse kuri ibyo byarenze inkombe birakomeye ariko niwemera ko ibyo tugucuza bishobora natwe tuzagerageza tumukuvurire data arababwira ngo mubince ninsanga mbishoboye nzabitanga ariko umwana wanjye abeho cya mbere bamuciye inyana y'ishashi cya kabiri bamuca urubaru rw'inkinijerekani ya peteroli cya gatatu bamuca umwenda cya kane bamuca inkoko y'ibara rimwe cya gatanu ihene cya gatandatu byari ibihumbi mirongo itanu by'amagande arabyemera kuko yari akeneye komba akore kuri musaza wanjye ngo andwaze aramuhakanira akore kuri bakuru banjye ngo bandwaze baramuhakanira data yemera kundwaza abari we wemera kuhasigara nk'umurwaza bari bafite babyita isabo rinini rimeze nk'urusengero noneho rukikijwe n'ubuzu bw'ubushangara bw'ibirere buri kazu karimo ubusambi bubiri akumurwayi n'umurwaza baduha kamwe muri ubwo data karara kumbagaye ku gasambi kamwe nanjye nkarara ndirira ku kandi buri mugoroba bakatwinjiza muri iyo ngoro y'ayo mahembe yawe bagakinga ukagira ngo kuvubayeho ntiwigeze ubona umucyo twese bakatwicaza uruziga abarwayi n'abarwaza ariko abarwayi babaga bambaye ubusa igice cyo hejuru hagati mu ruziga hicaragamo umurwayi umwe bakavuza ingoma bakabyina bagahamagara iyo amahembe yazaga yakubitaga igisenge ukagira ngo inzu yose iraridutse twabaga dutegetswe guhumiriza ariko ubu duhumirije aya matarataka bagakanda niyo tutahumura icyezezi turakibona ibyezezi rero by'imishashi by'amahembe byabaga biduca mu maso ariko tutemerewe guhumura iryari rishinzwe kumvura rero ryaheraga mu bitugu ry'inkubita inzogera rikaza kugera imbere yanjye rikajya risimbuka ringwa mu gatuza risubira hasi ariko rimumekeramo rifite impumu nyinshi ubwo rikaza kugigira ngo ryafashe ikirozi ukagira ngo inzu yose iragiye ariko umunsi umwe ndavuga ngo ariko niki kiba kinkubita inzogera kinampumekeramo gifite impumu nyinshi ese ni babandi bahoze bavuza ingoma babyina ariko nanone bikanshobera iyi miriri iravahe umutima urambwira ngo ariko wazahumuye ukakireba ko n'ubundi utariho niba ari ugupfupfi aho bitabera imana kuki bitamenye imigambi mbifitiye ko nshaka kubireba
kiraza nk'uko byari bisanzwe kinkubita inzogera mu bitugu kiramanuka kigeze imbere yanjye asimbutse rimwe kingwa mu gatuza gisubiye hasi twahuje amaso ariko nahuje amaso n'ikintu ntarabona kiriya kintu cyari giteye ubwoba n'ingagi igira isura nziza hagati y'umubyimba wacyo rero n'amajanja niho hari haziritse inzogera cyankubitaga ntabwo wari uhari reka duhuza amaso cyarazamutse gikubita igisenge ukagira ngo ibati riratobotse kiravuga ngo kuki nkirebye ubwambure intambara irarota arabye bajya jyobwerere ngo mbonye basekuru bambaye ubusa baratongana biratongana biravuga ngo kuki batampanye kuki mbabonye ubwambure baravuga ngo nabwo bazongera kuvura ngihari nababonye ubwambure baratwirukana data arabinginga yari yarananiwe n'ikigande maze akajurunga koko akababwira ati mumbabarire munsasire munsonyiwe byose akabivanga akababwira ati umwana yashobeje umwana niwe wakosheje baramugira bati ntabwo bishoboka bamusanga hanze baramugira bati ariko ikishobora kubikemura ni kimwe barakaye cyane basogokuru ariko nufata ibyo twaguciye byose ukabiduha tukabijyana imbere yabo tukajya kubyingingiraho bashobora gushira uburakari bakabemerera kugaruka afata inyana y'ishashi arayibaha afata ihene arayibaha afata uruba rw'inkwijerekani ya peteroli arabibahaye aragiye aguza umwenda mu isoko rya cyabagonye urenze mbirizi arawubasaniye hasigara inkoko y'ibara rimwe n'ihene arayibaha hasigara inkoko y'ibara rimwe n'ibihumbi 50 umusaza azinduka ajya gushaka inkoko y'ibara rimwe ugira ngo wagenda guyiterura nk'uko waterura inkoko zose yiri wayishaka umunsi wose ayibona ku mugoroba saa kumi nibwo yahageze arayibaha n'umuruho wose arayibaha amaze kuyibaha baramubwira ngo genda ngo noneho turabasaba imbabazi nibatwemerera turaza tubabwire mugaruke mu isabo ansanga muri ka kazu yirambika kuri ka gasambi yibaza ngo agiye kuruhuka umuruho yiriranywe aho niho bamutambiriye amahembe yabo amahembe aramuzamura amukoza mu kirere aramurekura yikubita hasi amaraso amuca mu mazuru no mu kanwa atungurwa n'ibimubayeho ashaka guhaguruka arongera aramuhanura bwa kabiri araturika ararira arampindukirana arambaza ngo ko mpfuye ngo usigiye nde ndabaroga mbaroje baza kureba basanga amaraso aramuca mu mazuru no mu kanwa barangije batuma umwana wabo kuri mukuru wanjye wari warashatse muri ibyo bice baramubwira ngo nagende abwire mukuru wanjye ngo nibaze bajyane umurwayi wabo ngo bakiriye umurwayi umwe ntibakiriye babiri ngo kandi bazana icyo bamujyanamo kuko atagifite imbaraga zo kugenda bazana igare bateretsemo za ntebe zegamirwa baramuterura bamushyiramo baramucyura jyewe baransigarana kuko 50,000 batari babiba data baramujyana bamugejeje mu rugo arababwira ati nimunsasire mu cyumba nimunsasire hano mu kirambi kandi mufate 50,000 mubijyane mubibahe munzane n'umwana ntapfa adahari barabizana 50,000 barabibaha barangije barandekura ariko banyoherezanya n'amahembe nabo bangejeje mu rugo bantereka iruhande rw'aho basasiye data nasabye icyo kunywa batuva indi imwe barakinyima arababwira ngo mukimuhaherutse icyo nkiriho ntabwo iryo joro ryakeye nari mwicaye iruhande yararyamye agaramye arambura ukuboko amfata akaboko amfata amfatisha hano he arambaza ngo hari umutsi wumva utera ariko ururimi rwe rwaragahugaga mbyumva ndamubwira ngo data ntabwo nzi uko umutsi utera arongera arankurura amfatisha hano ambaza bwa kabiri ndamubwira ntabwo nzi uko umutsi utera araturika ararira atihanganye arambwira ngo urabeho ndapfuye ntawe ngusigiye iyo byibura untanga nkagusangayo niryo jambo rya nyuma data yavuze nta wundi muntu yigeze yongera kuvugana nawe amahembe yatangiye kumuzamura igituza cyakwika amaraso agaca mu matwi mu mazuru mu kanwa umuntu agira ijisho rinini ntukaribone utyo yambanye inyamaswa mbona ko atakiri data amaso avayo ajya gupfa ahari imbere hakebanye rimwe nk'ahagobanuwe n'umuntu ijosi rireba inyuma ururimi rusohorokayo araruma igice kimwe data arapfa mwicaye iruhande birebesha amaso ndagira mbabwize ukuri data yaransigiye ikomere cyo mu mutima nari kurinda njya mu nda y'isi nta muntu n'umwe ushoboye kukimvura
nawe nta muntu numwe wari bumvura icyo gikomere. Ariko mbahagaze imbere ndabahamiriza, niba inzi senyuka nyirayo ntayirebere, akongera akayihagurutsa akayisana akayikomeza. Wari uzi inzu ya mbere yagera ku ya kabiri akarangara akavuga ati inzu ni nziza kurenza iyahahoze mbere. Nanjye mbahagaze imbere mbahamiriza ko dufite umwami Yesu usana imitima yasenyutse akayihindura mishya. Uyu munsi bagutumye impfubyi zitagira kivurira, ntabwo ari Sara waza gushorera ngo ujyane. Uyu munsi bagutumye indushyi zitagira hepfo no haruguru, ntabwo ari jye waza gushorera. Icyakora bagutumye batera nkunga bafasha abandi najyamo. Iki se? Ndagira ngo bahamirize mbabwire ngo mfite data. Mpumuriza n'uwicaye aha azi ko ari impfubyi itagira buriburi. Niba ujya wigunga ntabwo uramenye uwakubyaye. Mfite data. Mfite data kandi reka mbabwize ukuri. Murabizi mwese iyo umuntu yifite akabyara umwana ajya gushaka umuyayi umufasha kurera umwana, siko bimeze? None se wa muyayi yatashye cyangwa akagira abandi bamujya mu matwi bakamujyana, umwana wawe hari icyo ahomba? Ntabwo muba musigaranye se? Imana ihabwa icyubahiro ababyeyi tubafite n'abayaya b'Uwiteka, ariko badahari umubyeyi nyakura arahari. Ubu se ko bansize mfite imyaka cumi bazi mfite ingahe? Dore ninjiye mu bujigija, imfura yanjye igiye kuzuza imyaka 21. Iki se? Ariko ijambo rirambwira ngo iminsi yanjye itarababwaho n'umwe, ngo yari yanditse mu gitabo cy'umwami wanjye, ngo yaramwitangirire kareba mu iherezo, ngo imenye imyicarire ikamenya imihagurukire imiryamire n'imibyukire, ngo ikamenya ibyo utekereza n'ibyo wibwira. N'ijambo ritaragera ku rurimi iba yamenye kugiye kuvuga gutyo. Iyo niyo mubyeyi. Ese buryo iyo uramuka ukabyara, wamara kubyara ugakubita igitotsi n'agahinja kagasinzira, ubarinda ninde? Ekeze. Mfite data. Umwana w'umwana w'umuyobozi runaka cyangwa se yifite Yesu ukomeye akica igita akicibuye ngo mama arakomeye cyangwa data arakomeye. Mvuga iki yemeye kumbyara yarabambyije uru hejuru ritagira inkingi? Ninde muri mwutambuka akikanga ko ari mu banda amahejuru? Igashinga ifatiro z'isi zitagira tutazi aho zishingiye. Ninde wari watambuka akikanga ko ari gita? Iyo ntekereje ko iyo yanshyize mu mubare w'abana, njya kwigurira ikivuguto gikonje nka kimwe. Iki se? Fite data. Nawe ufite so. Ijambo ry'Imana ni ukuri n'indunduro yaryo ni ukuri. Abakorinto bakabiri gatandatu 17 haravuga ngo nimuve hagati y'ababandi mwitandukanye, ngo maze ntimuzakure kugihumanya, ngo nanjye nzabakira mbabera so abakobwa n'abahungu, ngo ni ku Uwiteka avuga. Si data se? Zaburi ya 68 umurongo wa gatandatu haravuga ngo Imana iri mu buturo bwayo bwera, ngo ni se w'impfubyi. Si data? Iryo kabiri rikavuga ngo ni umucamanza wo kurengera abapfakazi. Abo nabo ntiwabarengerwaho ngo barenganye, barasobanukiwe ko bafite umuvugizi mu bwami bwo mu ijuru. Iryo gatatu rikavuga ngo ni Imana ibesha mu maza batagira shinge na rugero, utagira ugucira karu rutega, utagira ukubwira ngo ye baba. Imana ikaguhisha, ikagutunga, ikaguhisha, wasohoka bakabazanya ngo akorera hedi ibiro bye bibaheye. Iki se? Iyo yaguhishe hari uguhishura se? Mwabaye mute? Icyakane hakavuga ngo ni Imana ibohora imbohe ngo ikazi hakugubwa neza. Ese mutekereza ko imbohe ari ziri muri gereza, hari amageragere n'ahandi? Hari imbohe zo mu mutima. Ureba umwana ukabubizi neza ko afite 16, ariko wareba ku isura ukagira ngo afite 50. Yarazanye imirwanyasuri mu gahanga, ndavuga iminkanyari, inzasa yaraye ari buzimene, yarahekenye zaregutse. Umuvugisha akakubwira ati naranutse wangu, narahumuye wewe na Iki se nyine? Yaranutse koko? Ni imbohe yanaguhitana, ariko yihuye n'umwami Yesu arayibohora, yamara kuyibohora akayiha gucya maze ikagubwa neza. Babaye mute? Yesu nashimwe cyane. Haleluya, amina, haleluya. Nabonye aho umuntu apfusha akabura umufata mu mugongo. Abatabaye ku rupfu rwa data nibo batizaga umurindi, abo tuva indi imwe kubereka icyo ndicyo, bakansangaho nidundaritse, bakansunikisha ino ry'ikirenge, bakancira mu mutwe, bakababwira ngo aka kantu ni igikenye. Bataka niko kakenye se wako, umwobo wako ni wose yagiyemo, yabaye igitambo cy'aka kantu. Mudatekereza ko aka kantu hari aho kazajya? Imana ishimwe ko ntaho nzajya. Barabibumvi
kwigisha ikiriyo cyapfuye kurangira bajyana n'ababwira ibiryoheye amatwi yabo kumara iminsi itatu nta muntu mbona nta nayariba bahindukiye ndavuga ngo hari hari icyo bagiye kundamiza bandamije kunterura mu nzu banjugunya hafi y'ibituro by'ababyeyi banjye bati tuvira aho wagikenyewe natwe utazatumara nari mfite amaguru agenda izo nkuru zimenywa n'umugore wari hakurya y'iwacu aravuga ngo rw'abugabo yari data aravuga ngo rw'abugabo ntiyigeze ahemuka reka ngende mfate kariya kana ke ngashyire hano nigashira mu mwuka nta uzambuza kugahambisha iruhande rw'ibituro by'ababyeyi bako ariko aka kana nikabaho Imana izangororera umugambi w'Imana aranjyana mvi wacu igihe kiragera data yari afite umugabo yabyaye mu mandwa abanyarwanda bajya babyarana muri batisi muzimandwa akamubandisha akamwatuza akamugarura yarangiza akamubera se mu mandwa yari yaramubyaye mu mandwa kandi bahuje n'ubwoko uwo mugabo yari yarahinduye atagiteregera imandwa zabo za kinyarwanda afite ururembo rw'abarangi yari ahantu muri rakayi aho bita gasozi aza kumenya ko papa na mama bapfuye aza kureba abana no kwituza inkaya umva urukundo rw'abisi ahageze asanga mukuru wacu ni ndembiri hasi arababaza ati bucura bwanya abahehe ko ariwe narinzi ko agiye gupfa hagacaho se akaba ari wupfa bati nta kiba hano abahe bati hari umugore wamujyanye ati mugende mumubwire ngo umukuru w'umuryango yaje kandi arashaka uwo mwana baraza barankura kwa wa mugore bansubiza mu rugo wa mugabo areba mukuru wanjye areba nanjye akora guhitamo agiye guhitamo ahitamo Sara aravuga ngo nzajyana uyu mutoya nirwarize zikubivugira aho wumva aravuga ngo nzajyana uyu muto nirwarize aravuga atari icyo mbasezeranyije ntabwo azapfa ngo ngarure intumbi ye hano abivuga numva nzamushingura iyomba cyokora nabaho ntimuzabiyoberwa muzamenya ko ariho kandi azagaruka buracya ankubita ku rutugu turagiye tuhavuye umunsi wakurikiyeho wa mukuru wanjye arapfa aho mvugira ha abo bose nta n'umwe ukiriho uwagombaga gupfa ni buriho aranjyana hari ukuntu ushobora no kujyana umuntu nibura wa mugezi wawe ukamuterekaho muri saro umugabo yaranjyanye ntiyigeze anereka muri saro yarankomejanyije no mu rugege rw'abarangi ku ntebe yabo mu rugege imbere y'ameza yabo iteretseho ibyansi harimo amacumu hajya habayo na bibiliya idasomwa antereka yamaze amagarara hejuru arantongera koko arambwira ngo nta kindi kizagukiza ni umucwezi umutaremwa umurangi arabivuga arantongera uko antongera hajya nzamura ibyiringiro nkavuga ngo ubuze hari ikindi cyanjye reka mbabwire ibintu byose ni ukwizera nizera abarungi ntazi n'inkomoko zabyo ntazi iyo biva n'iyo bijya nzamuriraho ibyiringiro nizera abarungi nabo baravuga bati kabisa tubonye umukozi w'umuhanga kuko umutima wanjye wari warabaye akahebwe reka mbabwire ibanga ry'abarangi cyangwa se abarungi buri umwe abyita uko ashaka ibanga rya ni abadayimoni barusha abandi badayimoni bose babaho munsi y'ijuru imbaraga baruta ibitega bitomyika umpuri mureguzi na rwo wa kibuko mumbare kiwanuka gifaru kagoro gafa kabinego mugasa n'ibindi barusha imbaraga iyo myuka yose kandi rakabayirusha imbaraga nuko ari abamarayika bagomye bagacibwa ariko babanyeho n'Imana ni kimwe cya gatatu cy'abamarayika bacanywe na Satani mu ijuru batabwa ku isi mwibuka ko bibiliya ivuga ngo Satani yaravuze ngo nzazamura intebe yanjye nyishyire hejuru y'isumba byose ngo nuko nitwisumba byose bivuga ngo yari yigize Imana kimwe cya gatatu yagomesheje akirukanwa mu ijuru hamwe nabo ntabwo baretse kumwita Imana niyo mpamvu mujya mwumva abantu babisenga bavuga ngo ni abarungi abataremwa abagendera mu mwanya bisi n'isa abamarayika b'Imana ntabwo ari Imana yo mu ijuru ni Satani
rero bafite imbaraga zo gufata imyuka nk'iyo bakishyira bo mu mwanya wo kwera wo kukiranuka rwose w'igitangaza, hanyuma bo ya yindi myuka bakayigira ibitero byo kugaba. Barangije rero bafata rero bya bindi sasa byari bindi barabifata ibyari mu nda bivamo. Nibajya bavuga ngo bavuye umuntu agakira n'ugahakane, baramuvuye ibyo yari afite ariko bamwongeyemo ibirenze ibyo yari afite. Barabifata ibyari mu nda bivamo indi subira aho yari iri, barabifata amavi arabyimbuka, amaguru ararambuka, ntangira guhagarara, ntangira kugenda, umutima wanjye urantangira, ndavuga ngo munsi y'ijuru nta yindi Imana ibaho, ni umucwezi mutaremwa. Yango nabo baravuga bati kabisa uyu tumubonyemo igikoresho, kandi pe barahombye bari bambonye. Barahombye wari beshyaga gusa kuvuga umurangi nabi ukagatora imbere yanjye. Barabifata bivamo, ndavuga ngo nta yindi Imana iriho munsi y'ijuru, ni umurangi, umucwezi, umutaremwa ugendera mu mwanya w'isi n'isi w'amayanja n'amayanja. Babona ubwo bushake n'uko kuntu umutima wanjye ubarondomokeyemo, ngira ngo baravuga batuyuwe turamubonye. Barambwira ngo tugiye gukorana amasezerano nawe, barambwira ngo isezerano rya mbere niyo wagira iwanyu ntuzasubirayo uruwacu, barambwira ngo isezerano rya kabiri uzadukorera imyitozo ibanza ku isi, ya kabiri uzayikorera kuzimu uciye mu nyanja, barambwira ngo isezerano rya gatatu uzajya uragira inka zo muri uru rugo, inkoni y'inta nabo utagira ukuruhura n'umunsi warimwe. Barambwira ngo isezerano rya kane ntawe uzajya uvugisha keretse uwo tukwemereye kuvugana, kandi tukabara amagambo muvugana. Ngaho mbwira muri ibyo byose bine ikinejeje kirihe, igitanze amahoro kirihe? Nafata inka nkahura nagera mu ishyamba cyangwa se mu rwuri nkatera indirimbo yabyo nkabiramya, kuko nabaga nkeneye ibyo tuganira, nkayizamura cyane nimwebera amayanja twambuke na imwe y'abarungi, nkashyiramo ibitero byose narangiza ngahamagara nkavuga ngo nimuze abarungi abataremwa abagendera mwanya bisi n'isaba amayanja n'amayanja abamarayika b'Imana, muze aba Canada Karisimbi Muhabura Mombasa Tanzania n'u Burundi, muze aba Kanota aba Kagara ba Mukarage. Hamagara ibyisi yose kugira ngo binyereke rero ko byahageze sasa, ubutaka mpagazeho bugahinda umushyitsi, umushyitsi ariko wa wundi wa nyawo. Muri uwo mushyitsi hakumvikana ijwi rivuga mu gitoro akishikiketu, mukobwa wacu humura, turakugose, turakurinze, turi kumwe nawe, ubundi nkabyimba ndagoswe ndarinzwe. Akanya gato k'iryo jwi ryo kumumuriza humura turakugose turakurinze kacaho ngira ngo nk'isaha imwe, kagakurikirwa n'ikiboko kivuze ubuhuha ariko kandi kigukubita utakibona. Ayiwe, inkoni yabarangira akagenda yonyine, kigukubita inkoni karisha ubudasigaza n'ahantu na hamwe hatabyimbye.